Munchinja no gushinjara munchi baranshinza nyine ngo ninjira ntasuhuje tu ariko nyine ndabasuhuje abantu mwese nyine tu aho muherereye bayigorora the poet igorora kabisa ndagusuhuje aho uri hose baobe nandayishimiye Frederic aho ngaho harya ni ngozi ni he hafa amazina yacu nyakuri ntago batwita Jumongo ahubwo batwita Song Il Guk cyangwa se Cook uko babishaka byose kuko muri Korea iriyaga mbega ni nko mu Kinyarwanda gahinduka bintu nk'ibyo nyine tuyo bagiye mu ikibone babyita ikiro kiboneza mvugo cyangwa ni amategeko y'igenamajwi nabo rero gahinduka ka hafo Song Il Guk cyangwa se Song Il Guk yavutse mu mwaka w'1971 bivuze ngo uyu mwaka niba we utaramupfiriye ubusa afite imyaka 49 niba awufata nkatwe twese afite imyaka 48 akankatuye igorora the poet akaba yaravukiye mu gihugu cya Korea y'Amajyepfo cyangwa se South Korea yavutse ku babyeyi cyangwa se nkaba nababwira yuko yavutse mu muryango utinaniwe bivuze ngo yavutse mu muryango wishoboye ndetse n'umuryango uzwi kuko ise na nyina cyangwa se reka mpere kuri nyina kuko niwe uzwi cyane kuko nyine ni wa hafi nyina yari umupolitisiye akaba n'umukinnyi w'amafilime amazina yawo sinzi ko ari ngombwa kuyavuga ise ntazwi ahubwo ubundi se ngo Il Guk ubuzima bwe cyangwa se Jumo reka tuze kwivugira Jumo cyangwa tuvuge muntu abarebye Emperor of the Sea abarebye Kingdom of the Winds izo zose nizo yakinye reka tuze cyangwa tuvuge Michael King ntimuyire cyangwa tuvuge Yongo Sir izo zose nyine tu ubusanzwe Jumo ngo ubuzima bwe akaba bugira prive ariko we hari umuntu wambiye ngo kuki ngo mbikora ngo ntavuga nk'abandi nyine tungo ngo njye muri yanjyana ubusanzwe akaba yaravukiye I Nyamirambo ariko nyine ngihe ntabwo nabibasha tu ariko ntakara agaciye mu bya Jumongo wacu rero cyangwa se Michael King Moon cyangwa se Yongo si ibyo wamwita ryose akaba avuka mu muryango ukomeye afite nyina wari umupolitisiye akaba yarigeze no kubaho umukinnyi w'amafilime ari umukinnyikazi w'amafilime sorry undi muntu w'iwabo uzwi ni sekuru ndetse na sekuruza wiwe bikaba bivugwa yuko yagize uruhare mu kwibohora akaba rero avuka mu muryango uzwi cyane ntago byamugoye nyine tumu kuzamuka Jumongo wacu cyangwa se Song Il Guk wacu si ngombwa yuko tujya kuvuga ngo yize aha ngo yagize ate nyine tuzajya tuvuga utuntu tw'ingenzi mushaka kumenya ngo afite diplome ni gusa icyo mumenya ni uko yabayeho umuntu yabayeho disi diedone niba mumuzi cyangwa se epifani nyirabarame ni abatirete bo mu Rwanda cyangwa se Eliud Kipchoge akaba yarigezeho kubaho mu marato muri Korea y'iwabo yinjiye kuko yinjiye mu mwuga wo gukina filime mu mwaka w'1998 hafi aho ngaho ubwo yakinaga ya filime bita Advocate
avocate murai ntago muyizi muri mu mwaka w'1998 akaba aribwo yakinye Jumongo rero mu mwaka w'2008 nibwo tubanze twinjira mu buzima bwe turaza kujya mu bintu by'amafilime mu mwaka w'2008 nibwo yashatse umugore yashatse ku itariki 13 z'ukwezi 15 z'ukwezi kwa gatatu akaba aribwo yashakanye n'umudamu bamwita Jong Seng Yeon Jongo Sengeon abantu mujya muri amafilime mujya mwumva ngo Busia Busani sorry mujya mwumva mo ngo Busani akaba ari uwo mugore wa Jumongo akaba ari umukuru mukuru w'urukiko tu mbega niwe numujije mukuru sinzi ubwo mu Kinyarwanda uko nati numujije mukuru w'urukiko rwo muri Busani muri Korea y'Amajyepfo nyine tu abantu mujya muri afilime ako gace mujya mukabonamo za Busani za Seoul za hehe za Hawaii aho hose nyine tu mujya mukabonamo mu mwaka w'2008 ubwo bashakanye bamaranye imyaka 4 batarabyara nyine tu ubundi buri kintu cyose kiba ngombwa kugipangira tu si ngombwa ngo mwe mukinjira mu rugo nako hari n'abinjira mu rugo tu mbere y'uko amezi 9 ashira babana nyuma y'amezi 3 bakabyara ako byose nyine tuza biri mu mipango yabo tu ya nyuma y'imyaka 4 nibwo baje kubyara ku itariki irengaho umunsi umwe iyo bashakanyeho itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu kuko bashakanye ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu babyaye ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2012 ubwo hari hashize imyaka 4 bashakanye akaba ari iyo nshuro imwe niyo babyaye ntago barongera kubyara indi nshuro ariko bafitanye abana batatu ubundi Jumongo arakaze mu bintu byose akubita hica ahababaza bakaba barabyaranye rero abana batatu b'abahungu icyarimwe babita triplets sinzi niba ari impanga cyangwa ari intatu abantu muzi ikinyarwanda muze kumbwira uko babyita ngo kiwango yewe nawe uri fake bakaba barabyaranye abana batatu icyarimwe sinavuga ngo ni impanga ni abana batatu icyarimwe umwe bakaba bamwita Songo Daema undi bamwita Songo Minguk undi bamwita Songo Manase rero amazina yabo yakombayininze bikaba bivuga ngo harakabaho Repubulika ya Korea ayo mazina yabo Daema Minguk Manse Manase nyine tu ibintu nk'ibyo akaba uyakombayininze avuga ngo harakabaho Repubulika ya Korea umwaka w'2005 akaba aribwo yaje gukina filime nitwa yuko yamuhesheje izina haba muri Korea ndetse no ku isi yose tugiye kuvuga mbese ubundi filime y'inyakore usibye kuri ubu ngubu zisigaye zitugeraho naho kirya gihe Jumongo yaziye muri za 2012 kuko nibwo yatugezeho ubundi filime y'inyakore yajyaga kutugeraho haciye igihe ari uko iri kugenda iba hiti data cyane rero mu mwaka w'2006 akaba aribwo yakinwe akaba barayitaga The Prince of Region cyangwa se igikomangoma cy'ikinyabigwira icyongereza ntacyo nzi cyane mu isobanuro simusobanuro aho muri The Prince of the Region The Prince of Region akaba ariyo yitwagamo wiwe ubwe yayikinyemo yitwa Jumongo akaba ubundi filime ubwayo ntabwo yitwaga Jumongo ako nyine tu
kubera we yitwaga Mojumongo yaje gufata iryo zina rya Jumongo ndetse n'abantu nta ni umubwiye umuntu se warebye Prince of Legend kandi ubwo yamenye iyo filimi yari ariko ubusanzwe akaba ariko yitwa iyo filime ariko benshi tuzi Jumongo. Iyo filime rero yaje kumuhesha ibintu byinshi navuge yamwambitse ikuzo bya Atari kuko mu mwaka wa 2010 kubera hit yaje gufata iyo filime akaba aribwo yaje gutumirwa muri Blue House nkuko wumva ngo White House ukumva ngo Village Urugwiro hari ya Village Urugwiro ni mu nzu ya perezida nawe ntabyo se akaba yaraje gutumirwa muri Blue House mu nzu ya perezida yo muri Korea y'Amajyepfo nkuko mwumva ngo White House ni perezida wa Amerika yaje gutumirwa rero muri Blue House mu nzu ya perezida ya Korea y'Amajyepfo gusangira nabo n'ibikomerezwa bindi dore ko hari na perezida wa Kazakhstan Jumongo rero murumva kubera iryo zina rya Jumongo yamuhesheje ibintu byinshi cyane kuko tugiye no mu ma awards yabashe guhabwa ni ama awards menshi gusa iyitwa ngo ni awards ikomeye yigeze ibaho akaba ari yahawe iyo filime Jumongo ikaba yarahawe awards yitwa ngo top excellence ba bayita ngo filime y'ibihe byose muri filime zabayeho cyangwa se n'izizabaho akaba ariyo Jumongo yahawe icyo gihembo cyangwa se songo iri Jumongo uriya mutipe yahawe icyo gihembo nk'umukinnyi wabayeho wigeze abaho uzanabaho ariko ntumbaze ngo abazabaho niba babazi ariko nyine babantuurida tu namwe mwese gusa njye funda filime z'inyakorea Jumongo rero ngira ngo murayibuka akaba yarakinyemo ba Mari iyo kipe murayibuka wangu Mari oyi Mari ayopo ayopo harya si kimwe cyakundaga kandi kagahungu kasaga n'abakobwa kamwe gakina no muri ryu ni wa muizi ya indi yambwebwe wa mutipe uba wambara mask cyangwa se rijoniki wa mtipu ukinamo arimo uramu wa kagakobwa nyine tukaba karakundana na mbwebwe umwe umugore wapfa nuriye ni ukinamo hari so abarebye rero Jumongo muribukamo ko hakinamo na premier ministre ubundi filime uno mugabo arimo premier ministre cyangwa se ingomiraruru ubundi iyo filime nuyibona gutyo tu ukabona yuko ngarimo ujye umenya ngo agahukahuye n'umunyutsi iyo filime ujye uyireba utayitambukije amaso tu ya abantu mwese nyine tumwarayikunze noneho hari n'indi yaje gukina tubayita Emperor of the Sea ariyo yaje Emperor of the Sea yaje mbere ya Jumongo cyangwa nyuma hakaza na za Kingdom of the Winds izo zose nyine tuzaje gukundwa ariko indi yaje kuza ikunzwe muri 2010 akaba ari iyo bita A Man Called God cyangwa se umugabo w'isi witwa Imana nyine tu Michael King
ntago muyibuka aho akina namona ba Jean Bobe ba Sombe ba Njangami ariko buri anje muri filme yose ubundi buri muntu agira umuntu yikundira tu nge nakundagamo uyu bamwita ndera Njanga ho nago mwibuka ngo Bibiane eh? Nago mwibuka sha akundana na Vivian Caso ariko nyine tunago babukundana na gatucyara muryaryega ndede ikintu nababwira uretse kuba rero Jumongo cyangwa se Songo irugo yaratumye mu nzu ya president sinzi nyine twebwe inaha niba hari abastari bajya batumirwa ariko nyine we yaratumiwe asangira na perezida wabo asangira na n'ibindi bikomerezwa byo muri Korea ndetse asangira n'abandi ba perezida harimo na perezida wa Kazakhstan kubera yuko Jumongo yagize influence cyane muri Kazakhstan so uretse no kuba rero yaratumiwe muri Blue House akaba yari ya no muri Hawaii cyangwa se guverineri wa Hawaii cyangwa se umuyobozi wa Hawaii akaba yaramwitiriye hari umunsi wagenewe witwa Song Il-guk Day nkuko twavuga ngo Kusimain Day Kusimain n'umusanyi ukizama iyi ndirimbo muri kumva niyo mwita Kusimain abashaka nimwita mujye YouTube mushake so ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu akaba ari bwo iyo munsi ugeze nkuko tuvuga ngo ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 ngo ni Noheli hari n'abitwa ba Noheli rero uwo munsi wabo wageze rero ni itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu iyo zigeze bamenya ngo ni umunsi wa Song Il-guk so kuvuga ngo ni umunsi wa Jumongo ahubwo amazina ye ya nyayo niyo bawitiriye so kuvuga ngo iki murumva yuko nyine tu yacivinze ibintu byinshi rero namwe tu ikintu nakubwira ntucike intege mu cyo uri gupraninga cyose ya Jumongo rero yamuhesheje izina ngira ngo murayibuka bayirebye kera cyangwa se n'abari kuyireba ubu simbizi abayirebye isobanuye yasobanuye na Master P cyoje yanga menya nta season yari yara Jumongo nta yigeze akora nyina tuyaraje turayireba Master P ariko yaranayiryoheje nubwo ibyo yavugaga bitahuraga ariko yarayiryoheje ingomera rora yarayiryoheje mugabo so ngira ngo muribuka yikinanyemo na ba Daeso murumuna wa Daeso si mwibuka neza ni nacyo nikundiragamo cyane ya abayirebye mu ryoherwa rero abantu mutarareba izo nababwiye nka A Man Called God Advocate cyangwa se Younger Seed aha icyo nabibutsa abana be cyangwa se za ntatu abana be batatu si impanga nyine reka mvuge ngo za mpanga z'eshatu kuko ntabwo nzi ikinyarwanda cyabyo uko babivuga bwa butatu bwe bakaba baragaragaye muri filime yiwe bayita Janga Yongo Sil iyo filime ngira ngo sinzi wenda niba harimo abayizi yayikinnye mu mwaka w'2016 akaba aba ari umwastro ahandi babyita astrologi bamwe bamenya ngo imvura izagwa ngo iki aba ari umumenyi w'ikirere ariko ntago aba ari uwo muri iki gihe aba ari mu ya kera kuko ni historical drama ya abantu rero mukunda filime z'inyakoreya ariko tu mugategereza izisobanuwe ya izisobanuwe nazo ntari ariko nyine ushaka kureba filime y'inyakoreya idasobanuye nyine tu iyo ariyo yose bakurangiye izina cyangwa se wowe uzanyandikire umbwire ati mbwiraho nzireba ubundi nkwereke tu ku buntu tu ntago nishyuza icyo cyonyine filime y'inyakora cyangwa se n'indindi tushaka kuyireba tu idasobanuye ariko izisobanuye zo ngo zirishyurwa Imana ibahe umugisha kandi mwibuke gukora subscribe yari njyewe amen